Reka mbahe ikaze nanone mu kiganiro cyacu cy'uyu munsi kuko bisanzwe ni kuri Keza TV show ndabasuhuje kandi mbifuza gukomeza kugira ibihe byiza mwese mudukurikira umunsi ku wundi ndabashimira cyane uyu munsi nta magambo menshi ndibuze kuvuga tugiye kuganira na Marite impamvu nta magambo menshi nuko nzi neza ku byinshi byaravuzwe naratotswe baranyandagaza bamfata ukundi ariko nyine uyu munsi n'impamvu ndi kumwe na Marite kugira ngo tuganire kuko nifuje njyewe aho kugira ngo ngaragare nk'umusazi cyangwa umunansuzugure nahisemo kuvuga reka mbwire Marite ibyo nifuza ko tuganira nk'umugabo buriya umugabo mu rugo rwe agira uburyo afatamo imyanzuro cyangwa se aba ashobora kuganiriza umudamu wiwe niyo mpamvu nifuje ko tuganira ku kibazo cyabayeho mu minsi ishize ni no muri iyi minsi nanubwo ari kera cy'umugore wa Shania Marite uhaye ikaze ariko mu kiganiro mbere ya byose murakoze cyane Keza kandi ngushimira cyane bitangiye wongere kugira yuko ngiye kwanega amatwi ukanyumva kuko nyuma birane nzi ko ngiye utashaho no kunyumva ubu ngubu naguhamagaye buriya mvuga ni ugutapa shansi ariko ni ukuri pe wumve ko mbigushimiye ubwitange wagize kuba wongeye gutera intambwe kugira ngo umure nawe gusa Marite ndakubwiza ukuri wenda iki kiganiro tugiye kugirana ntago ari ukuvuga ngo ni ibindi bintu tugiye kuganira ariko njye narababaye ikintu cyambabaje kandi ntago nzi niba wenda bakurikiye ikiganiro Shania twagiranye ukibuka wa munsi umpamagara nkaza tukaganira zirikana pe Shania yarantutse nyine narababaye handi kubyakira okay ntago nayo kurwana nawe cyangwa ngo ndwane nawe ariko natashye mbabaye natekereje ahantu Shania tumaze imyaka ingahe tuziranye ahantu Shania yaturutse oye byo ndabizi cyane narabizirikana kuko uri mu bantu bampuje nawe uri mu bantu niwe kiraro cyampuje nawe mu gukora bake yanjye kuri Shania pe ariko ku izina ry'Imana njyewe ni nawe murafasha umwanya wanjye kugira ngo ngiye nguyamagarire tujye inama ngusaba n'imbabazi mu kimbo cyanjye no mu kimbo cye kuko buriya iyo umugore afite umugabo barasezeranye uko byanyina kose ibyo yakora byose ni njyewe ubihanirwa sibyo ariko nagize agahinda gakomeye Shania yadupfike Keza njye nagize agahinda gakomeye biruse uko ubitekereza kuko njye numvaga yuko anagusanze mu rugo sibyo atabigiraho ikibazo kiremereye ariko kuberaje buriya ukumva nyine Robisi kunasanze byakomeye ibintu byarangiye akabanza kanadutuko nanjye taranansaba n'ibiki n'ibijya mbere sibyo ariko kuba yese se bavuga ngo niki ngo mwihangane ngo ariko nge ibyo kumwe ngo ubuse ngo nza ngo nje gukingiza umwana wanjye ngo njewe mbanze masabe ngo uburenganzira ukiza urumva ngo nawe usaba uburenganzira ngo murere rwego nyine urumva gusa njewe nk'umuntu tubana mu nzu twasezeranye umugore wanjye yansobanuriye yuko kugutuka turakomeza nge ndibuka Shania igihe tumusanga ku ishyamba ari mu kazi k'ibyondo afite akamatera gato tuno tw'abanyeshuri igihe najyaga nyakankubita ibyombo akankubita n'amasafuriya byose n'ibimamije nkamukorera ikiganiro abantu bakamufasha abantu bakamuha amafaranga abantu bakamufasha bakamugura utuntu two mu nzu Keza umva nkusabe mbabarira rwose ihangana mbabarira unyumve Keza oya mbabarira ntago twafasha umwanya wo kuzangaha ngo kundurire pe sibyo mbabarira rwose utaza kontera ikibazo gikomeye kuko hatanga bitaza kugaragara nawe ko ngwanago sibyo bikaza kuba bibi kurutaho ahubwo ikintu gihe cya mbere nagutumirije ndajya ngo usabe imbabazi mu kimbo cyanjye ngiye mbifatiye umwanya ukomeye banze reka mbanze nkubwire Shania yaransuzuguye anyita umujura ngo naje kuguheheta imbere y'umugabo wanjye abadukurikira barabizi ko umugabo wanjye n'ubujya ufatira ibiganiro rimwe na rimwe Keza wambare kuko ukoreka kumbabaza bene aka kageni ko wanyemereye kuza ngo twiyunge njyewe arareba agasanga ukama n'umwanya wawe kuko wambabariye reka tubyemere wende njyewe na Marite twatereta umugabo wanjye ahagaze imbere ya
Ata nanjye bashye ntiyakubaha n'izina ry'uko mfite umugabo ndo umubyeyi. Mba ngiye kintu ngusabye ni kimwe. Ngo ngi na Marite twakoze iki? Nibyo ndi kugusobanura Keza. Ngi na Marite twakoze. Sibyo, mva ngusaba ikintu kimwe. Ngiye gusaba kandi unyumve. Ngiye wiyansobanura yuko ikintu cyabimuteye ngo yarabyo ngo kugira ngo ntuke nyine ngo yimbura umujinya kuri wowe. Ko ngo ngiye aho yarafite ngo yera ngo ntuka. Ndavugana se basi iyo uvumire abaswamwe mu mwanya ntuna muganirize aho kugira ngo mushkwane. Ko nubundi biba ruvuyemo ko narimbizi. Ko uko nge hari habaye kwibagirwa ariko iyo uhita usobanura ukambira rero nta mwanya mfite wo kuganirizana wo kuganiriza Keza kubera kubyo mvuyemo ni by'agaciro kandi n'ubundi usanga ubizi urese n'umusuko twabanze ko ari uyu nguyu aho kujya ngo uje kwiruka gutukana n'umuntu agufata ukundi kuntu kubera ko Keza hari abantu benshi nange ubanje nibereye mu rugo mpamagara naguhamagaye uranyumva urambwa atereka nze nkurebe nagera uzi ikintu byose byagenze abantu bakuru kiganiro barabibonye unsiga kurwo kugira ngo nahagera ngo uhamagare kuri telefone urambwira uti abana bari mu rugo ariko nta telefone bafite ngiye kumushakisha naza uze kumbipa ngaruke niyo mpamvu nasigaye mu rugo rwawe wa mugore we SHANIA mubwiza maze kuhaguma warahansanduza amagambo wambwiye ubu ngubu nubwo naba ndi igicucu mu mutwe nubwo naba wenda ndinda yanigurisha najya kwigusha ku mugabo wawe Martin wambaruru uranyigurisha wose uranyigurisha wose afite uranyigurisha wose umugabo w'igishongore abantu bari kurwanira ama yanjye Marite mara yes ukuri abantu badukurikiye buriya hari ikintu buriya nyesha kwisegura kuri mwebwe no kubyabaye wenda ngiye nagize ikibazo cyo kuwa nifite ibyo mpangayikiye mu mutwe wanje ariko hakaba ikusa ryo kuba naribagiye ngo najyanye n'umugore wanje bigatuma nitabaza inshuti y'umuryango iyo ni inshuti y'umuryango mujye mwibuka abantu badutangiranye ibiganiro twagiranye byose uyu niwe wabashe kumuza n'umudamu wanjye mu gihe nari mvuye muri Kenya amuza nawe andangira site wasozo sarimo kugira ngo nzabone umuhera muganiriza ariko ibintu byabaye ejo bundi nange nyine bimva byankoze ku mutima numva ngize n'ikibazo gikomeye pe nabantu barambwa ati nago twe tuzi ko umugore wawe ari uko nguko ateye ariko my friend is I'm very sorry yenje gusaba imbabazi ahanga hanze saba na Keza kuko ninjye wamwihamagariye nago yihuruje kuko iyo namuhamagara nago ari kumenya ibi byose ko byabaye Keza fasha unyumve nge rwose Njyewe ikintu ngusaba nicyo muzaganiriza SHANIA umugore wawe umubwire ko nta kindi kintu kimpuza nawe n'iki na kimwe niba ngombwa nta nubwo nzagaruka iwanyu ibyo nta kibazo rwose aho kugira ngo nzimba senyere uriya hari ikintu bita bakangusobanurira gato wa mugani we niwe wambwiye ngo ubundi uza mu rugo iwanjye gute ngo niwe muntu ngo yarebye sanga niwe muntu akwiye gusiga mu rugo iwanjye ntago ari njye Sibyo ariko kugira ngo wa mugani muzagirane ikibazo muzumve ngo ni Keza ngo byaturutseho mwamfuramwe nge twahuje twahuye mu bintu by'akazi ibyo nakoraga byose nabikoraga kugira ngo dufashenye kandi koko byatanze akamaro ntekereza hari comment nago nirwa nzisoma kuko muri comment abantu baraza kuzibona hari abantu benshi banditse bati SHANIA niyibuke muri ya minsi ya kera ku bwa souvenir yaraciye bugufi kandi ikuko yarazi icyo ashaka ariko uyu munsi kubera nyine ntagaruka kumucyurira so kumucyurira pe simucyurira kuko ahageze nange ndabishimira imana kuko nibyo nifuzaga ahageze ni heza yaturutse ahantu kure nkuko natwe tuba twaraturutse kure ariko tukagera tugatera imbere kubera gukura ndetse n'imigisha tugenda tubona ariko SHANIA uburyo arameze kera siko akimeze ni nabyiza pe asigazi kwambara neza afite imyenda afite ibitenge nyine yambara neza pe yitaho nyine kubera ko ubuzima bwarahindutse ni ubuzima ubuzima niba buhindutse bwituma nawe uhinduka mu mutima yego byatumye mbona ko ubwo SHANIA kira yaramfitiye urwango hari ukuntu wanga umuntu ariko ntubimwereka yaramfitiye urwango rumaze imyaka tumaze tuziranye yanze kuvuga ahubwo kiriya gihe abona umwanya wo kugira ngo avuga ati okay Keza n'ubundi yakoze ibi twapfaga ibi noneho reka mubwize ukuri njye niko nabibonye nta muri comment bavuze bati SHANIA ntagukunda n'ibintu byose agukora mugaseka muri kumwe afite urwango rwa kera y'ibintu ntazi twapfuye ariko njye ntanazi mu mutima wanjye kuko ntaguriya munsi ari bwatekereza ari amagambo yose unaje kwiyoberanya ngo naje nje naje kugaboza iwanyu Marite naje gusaba iwanyu ko uvugishije ukuri
Keza rero ngiye ngusobanurire no kwinchuro sibyo nemeye guhura nawe pe atanabizi kuko nyine nanze kwirwa mbimumenyesha sibyo nanze kwirwa mbimumenyesha ariko ngiye nkurikije ibigano tumaze imisi tufitanye nawe sibyo ambwira mbese nyine yarantokinza nanjye bikomeye pe birenze no kubiteye ubikeka nambwira kuki utakinyizera ariko umpamvu utizera umugore wawe ni yihe ubu ngubu ibintu byose byabaye ho cyeka ubiterwa n'iki ndabwanje rero impungenge nagize nawe wazigira uri wowe kandi ko ndakugira impungenge suko nkwanga ese washimishwa nuko nagira mu rugo nasanga udahari wowe nkikorera ibyo nshatse nanone hoye arambira uti rero yego sibyo nago rivyo atabongeye ikintu cyanteye gahinda sino gusanga kamera zicanye ati mihu kamera amazi cyane nago yasa aho ngaharabeshye wacana kamera nta muntu uri kuvuga Ngo yasanze kamera ngo yicaye. Mbona hengutse hanze ari aje nyine mitancuro kamera ndamufata amasho ari kwinjira ahetse umwana iyi nshimishije amafoto nabi nge uri kumfata amafoto ngo mpetse umwana ibiki niki ngo siba video twafashe ahetse umwana yazidusibishije nabi yenda kunyica turabisiba nyine tukerekana ari akinjira ahetse umwana turabisiba ndavuga okay noneho ni mubisibye aha ngaha mpari kugira ngo nereke abantu badukurikira na marito bwe ntago ari hano kweri impamvu rika tuganire akinjira kimara gukora umwana mu mugongo ubwo nashyizeho kamera wacana kamera mu nzu y'umuntu nta muntu uceme arabeshye urumva narasobanura ngo ngiyewe ngo kugira ngo mpinguke ngo kamera ngo bazishyizeho ngo arimo ngo arisobanura ku bantu ngo dore ngo umugabo ngo aseke ku rugo ngo mutajya ngo naje kwangiza ngo aha ngaha ngo none ngo ubwo rero ngo nange nkurenga urugo nta mugore ngo ururimo abantu bakurikije ikiganiro SHANIA sinigeze mwakira nabi yarinjiye ndavuga ni SHANIA uvuye uko gutyo SHANIA uvuye gusa yakureba ahubwo njye namubazaga nk'umuntu nyine aho nyine uvuye hesa aho kuba kansubiza n'umushiha n'umunabi nabonaga yari yanyweye nawe ikintu gusobanura ni nyirizina n'ikintu cyatumye mpura nawe nubwo nabikoze atabizi kuko numva ko nyine atari ibintu ngomba kubanza kumugisha inama niba nawe waje utabizi ushaka kunshyira mu bintu uyu ntabwo ari ibibazo nshaka gushyiramo kubera ko nyanaganire nawe nawe ubwe ndamubwira nti rero keza biri bintu wakoze wakoranye na niba warabwiye keza nabi warahemutse vrema ariko ikindi ugomba kwicisha bugufi imbere ya keza kuko yaje atizanye yaje ari njye umuhamagaye wakagombye gutura nabi njyewe kubera ko ari njye wamwihamagarije ariko niba gufuha ari urukundo aragukunda pe gufuha niba bigaragaza urukundo none se buriya hariya ari njye nebura wafushye ariko umuntu mfuhera ko yesi ni ukumva ukuntu yagufuhiye kandi umugabo ufite kamera hariya imyaka tumaranye ari ukontorora amajwi n'amashusho imyaka tumaze tuziranye ubu uyu ni wo munsi twakora ibyo ngibyo ibi bintu rero iyo tuba tubifite mu mugambi wo kubikora twari kubikora mu gihe cyo kumpuza nawe nkiva muri kenya kuko ubu ntabwo byanashoboka kuko icyo gihe wari ukiri umukobwa nanjye nkiri umusore ubu uri umudamu nanjye ndi umupapa ntuzi ubwo urumva ibintu muri byahura muri uru rwego kuko bitanashoboka nanjye ndaza gusura ntabwo byashoboka pe ubu ngubu ufite umutima w'urugo ugomba kumanajinga nanjye ndi umutware w'urugo ugomba kumanajinga ariko ikindi kintu tugomba kuvuga SHANIA yavuze ko yari agiye gukingiza ariko yanze kubivuga mbere kugira ngo harabanze arebe ko amagambo atuvamo yari agiye gukingiza yego nibyo ni nabyo izina niko se aririmo ariko se icyagiye imubaza ngavuye yita mbwira ati ngiye gukingiza umwana nta nubwo aya magambo yose nta nubwo birabyose byari kuba biriya byose yambwiye ati ngiye gukingiza umwana kuri hano amusobanurira akanyuma ariko yanze kuvuga ko agiye gukingiza umwana arabanza bitewe n'ukuntu ahindu nageze mu rugo nkasanga n'ubundi yabishe koko pe nanjye nasanze yarakaye birenze ko mu mitangire muzi yarakaye ku izina ry'imana iyo atahitamo ifishi kuko urabizi ko umwana ahabwa ifishi ku munsi wa mbere yakingiriweho iyo atahamo ifishi nanjye nasinze kwemera ko avuye gukingiza kuko nanjye ubwanjye nyine nabonaga ko yabaye undi muntu
arambwira ati umama yohereza itangazamakuru none se tuvugishije ukuri umugisha itangazamakuru se muri rwego ko basanzwe baza twabihamagariye tubabwira ati dore ibintu byacu byagenze gutya reka tugishe inama mu bakunzi bacu gute wifashe guhamagara umuntu naza n'amakamera ku giti cye ntabizi ntaza amakuru namba ariko Marite akandi kantu yagiye gucungiza n'ibyo kuba gucungiza no kusanga mu rugi we ikibazo cyabaye kusanga mu rugo ntabwo cyari gucungiza none bitandukanye ibintu yego nta nta bintu bibi yagiyemo yagiye gucungiza urumva ikibazo cyabaye ngo ni kimwe ariko se ngiye we ngiye nshaka kuzavunda nuko ntavugana kuko wenda ntabishaka kutuzonya no kuvugana wenda ikibazo nyine namubaza bishobi ari bishoboka namubaza nti nge nawe dupfiki dufite keza ngewe impamvu wenda se nago shaka itambahuza nanye ngo mumite muhura gutya yampuramijishwa uko wo kugira ngo nge burya ngo yushaka namwe kugira ngo witeze ntama rubizi uko pe urabona muna cyafitanye umujinya uhagize uhamba nta mushinya mufitiye ariko dore ikintu cyambere kubera ko ngewe ndumva shaka kuzabahuza aha uzabanza ugaruka ariko mbere na mbere niyo nafashe nafashe no mwanya wanje ngewe ngo banze ngusobanurire je nagusobanuriye mbanze ngusobanurire basi wumve yuko ibyo yakoze ngewe biri ku mutwe wanje pe nuko nabigusobanurire mbere ubanze ngewe ucishe bugufi kuko amarero uri hangahama pe singe kukubeshya ndababaye cyane keza kuko namarero uri hangahange sinamuri to nyishyura pe ubuzima nabo uraho kugira ngo mbeshye wankubita ko ngiye buriya kugira ngo mbeshyere hari ukuntu gufata mu buzima bwanje hari ubyo gufatamo kandi pe urabizi mpora ngusabira umugisha kuko buriya hari ikintu kinini wankoreye wampuje n'umugore usabira imbabazi nje uhora wicisha bugufi imbere yuko amubwira ati nta mpamvu yo kugira ngo wirirwe uzerera muri za mayibobo hirya no hino ufite umugabo wakubyariye sibyo niba agombye kuguha umwanya ko nyo kuguha agaciro wakamuteza amatwi ukumva igitekerezo agarukanye aho kugira ngo wirirwe wigize umusazi hirya no hirya wateze umugabo wa matwi mugafatanya niba yemeye kuza mugafatanya kurera umwana sibyo ibyo bintu urabimusobanuriye arabyumva kandi abitega amatwi yego iyo yumva umworeka ntabwo ari kubyemera niyo mpamvu byageze kuno nshuro akanemera ko tubyarana n'undi mwana niba kuno nshuro dufitanye abana babiri ubu tuvugana sibyo wenda ibintu byarabanje kugorana mbere y'igihe ntabwo yakagombye gufata nk'umuntu uje kumusenyera aho yagufasha nk'umuntu w'icyitegererezo mu rugo rwe ko warugizemo uruhare Marite iyo umuntu akwanga nta cyiza yumva wamukorera niyo mpamvu rero ngiye kuno nshuro ngiye nafashe umwanya wanjye navuga nti mugore wanjye ntitere ibiganiro tumaze iminsi tugirana ngiye wenje kumwe yisubiza imbere yawe kugira ngo basi numara kumva ucururutsemo nzabone kubahuza ntakibazo ufite agusaba imbabazi kuko yambwiye yuko yahemutse iryo jambo yari rimbwiye ryo pe yarambwiye ati wenda keza naramuhemukiye pe ariko ngiye nagize umujinya ngutewe n'iki n'ukuntu ninjiye muri nasanga kamera ngo iranga niba yarasanze kamera icanye nicyo kintu cyanyu icyo kintu arabeshya ntabwo wacana kamera nta muntu uhari kamera yagiyeho yinjira za nabwo kandi yahise avuga ngo dusube amafoto ahetse umwana byose twarabisite na videwo twongeye kuyicana yinjiye muri salo turi kuganira ikindi kintu nshaka kuvuga njyewe ntabwo ari umutima wimufitiye kuko ngiyo iyo nzi umuntu buriya umuntu iyo muziranye ntabwo umufata nabi ku buryo nyirumvuti yakwica kugira ngo njyewe ibyo yankoreye kuko nanjye ndi umubyeyi ndi umuntu ukuze ndi umumama ndi byose nyine nzi agaciro ko gufuha cyangwa ko gufuhira uwo ukunda gufuha ariko ugira aho ugeza ushobora gufuhira umuntu mu bintu by'amafuti ugasanga witeranyije n'umugabo kandi n'ubundi wamukekera dore ikibazo gihari keza ni kimwe tuvuge nk'ubuntu urugero sibyo ubu yaragufuhiye sibyo bigaragara nk'aho njyewe nawe dufitanye relationship yo kuba twateretana kandi ari njyewe ari wowe icyo gitekerezo nta kiturimo naguhamagaye nk'inshuti y'umuryango yagize uruhare ko kuba twarubatse urugo rwacu sibyo noneho haza kubamo ikibazo cy'uko madamu we abifata ukundi kuntu arebakoresha adutekereza ibintu twaba tudafite n'umuntekerezo icyo ni ikibazo gikomeye cyabayeho ari niyo mpamvu nafashe umwanya wanjye ngiye kuko nzi
aho ngeze ubu ngubo ko ubifitemo uruhare rukomeye ndavuga nereka nze nkiye gusubizeho kandi na madamu ko yantumye bikugezeho basi nunyemerera ugacururukamo uzaze mu rugo cyangwa se duhura ahandi hantu muzane na ubwe abikwibwira ariko bimuvuye ku mutima kuko burya ngo inkuru mbarirano iratuba ariko burya nyirubwite akwibwira ikintu hari uburyo ubona ko abifitemo ubushishozi n'ubwitonzi avuga ati bino abimbwiye bivuye ku mutima kuko burya ngo iyo umuntu agutumye message gusa ntabwo ushaka kwemera ko iyo message ariko uko bayikubwiye ariko yayivuze umuntu ashaka kwiyongeramo amagambo yiwe sibyo cyangwa se akagira ibyo agabanyamo yarukaga korera mu bukwe none arandije oya mbabara igihangano uya mu bukwe byaramara yigishima ariko none n'icyo kirabaje yishimye akarira nababaye ikibabaje ubu ngubu nyine urabizi ko no byaranavuzwe kuva kera umugore iyo yishimye cyangwa yababaye ikimugaragaza mu ikimenyetso nyamukuru agaragaza nuko arira iyo yishimye ararira niyababaye ararira iyo ni gahunda y'umugore ni ibintu bizwi ariko njewe ntago nanga ko tuganira na Shania ariko ntaga ari none handi shaka kubera ko njewe yarantu hari uburyo ubuza umuntu hari uburyo ushobora kubunza ingenga kaiza wenda bitewe n'ukuntu tuziranye ukunze yego ariko twahurira nko mu kintu runaka ukabona si njewe wenda nk'urugero natanga ikintu cy'amafaranga burya abantu benshi bakunda kubipa dukorana nko mu kazi ukabona ndahindutse ukabona nyine ebana kwa kundi warunze ukabona sikomeze nyine aho ngomba nkwiyereza uwundi rero Shania nawe ukuntu nyine twari tumuzi nanjye kunari muzi ntago isura kiriya gihe yambaye ntago yariwe nibazaga yanyweye hari abantu bavuze ngo yari yaborewe ntago mbizi ngo yari yasinze amaso yari yatukuye ibyo ntago nagiye kubireba njyewe nibyo birashoboka kandi ntago najya ntago mbimushinjije kandi umuntu ni umuntu uyu muntu ni umuntu nanjye shoko nanjye ubwanjye bishobora kuba sindabimenye bimenye gusa nanone kuko nsanga nzo mudamu wanjye nkuko nawe umuzi imbere babizi ko ibintu by'inzoga ategeza abyikoza n'umunsi warimo gusa nanone njyewe icyo navuga yarahindutse kandi uburyo yahindutse ntago ari byiza kubera ko iyo wateye intambwe ntago mvuze ngo nshimire hari abandi bantu yashimira azi bagiye babigiramo uruhare niba wenda twaganiriye gutya bakagira icyo batanga urumva niyo nabo bantu yashimira si njyewe ariko byibura akavuga ati hari abantu bahari igikorwa bakoze keza wenda twaraganiriye bibyara umusaruro wenda nareka kunshima ariko tubane neza nk'inshuti tuganire twe gupfa ibintu by'amafuti ni ukuvuga ngo rero Shania mu guhinduka kwe sinzi cyamuhinduye buriya buri muntu agira imitekerereze ye ashobora kuba ntago nakimenye kereka tuganiriye njye nawe wenda akambwira ati keza dupfa iki buriya umuntu muganiriye unyemere yuko nshobora kubahuza bigakunda nanjye nzaba mpibere ntago ngiye nababuza mwenyine we ikibazo cyose bafitanye n'umuntu mukaganira mukakiganiraho kirakemuka njya mbwira ati keza gihe iki n'iki umunsi n'uyu mukozi ukuntu wankoreye iki kintu kibi sibyo akakimbwira nkacyumva nkibuka ngasanga naragikoze ni ukugusaba imbabazi tukiyunga bikarangira ariko ikintu cyo kubika inzika niba uzi ko hari ikintu hari ikibazo mfitanye nawe ukaba utakimbwira ngo tugikemure ukaba utakimbwira ngo usabe imbabazi ari kumpamagara kubera ko ataza hano ndi niba utangiye ibyo kuvuga ngo naguze ahantu niba akamuvugishije ngo niba utamubwira akabona kino kiganiro kugira ngo noneho kandi azateze isuku ngo twasohokanye saba dukurikiye ntibabibone twasohokanye turi kwishima ntago njye sindi kumucira urubanza buri muntu agira imibereho ye nyine niko ari kumfata ariko nta kibazo ahubwo icyo namusabira ku mana ni uko yasubiza ubwenge ariko keza hano hantu tuba turi ni mu cyumba cy'ibanga cyangwa ni kumutangaraho bose babireba none se ni gute umbwira ngo sindi kumwitaba ngo nkoragira ngo azadukeke ahangaha se turi ni muri shambure njyewe ubwanjye niba nafashe umwanya wo kugira ngo njyewe nze gusobanurira ikibazo cyabayeho nanakubwira byose ikintu cyabiteye kugira ngo basi uducire inkoni zawe nyuma basi mwaraganiriye hari icyo mwaganiriye twaraganiriye nyine nicyo cyatumye ufata uno mwanya cyagenda twaraganiriye pe bihagije arambwira ati njyewe ikintu cyanteye umujinya ni ukumfata uko ntari gute wamfashe nk'umuntu wagiye mu kuzerera kandi uzi ko iryo kosa ntarikora ni ku kintu yambwiye arambwira ati kuba wari usanzwe ntari telefone yanjye yavuyeho uzi ko telefone yanjye izima zima sibyo uzi ko n'umuriro hano hantu tuba umuriro wawo ukunda kubura
ni gute wahise umpamagariza itangazamakuru nicyo kintu yampoye ariko akantu gatosha uribuka cyaje uvuga ngo bagiye kwereka umwana wa mugabo ukuntu nari ndimo kuvuga ngo ngashobora kuba atariho yagiye ashobora kuba yagiye mu bintu nabyo bifite akamaro cyane ngo nagutwangure kumuvugira yarangize ngo ngaramye mu rugo rwe keza mbabarira basingiyewe ibyo bintu tuse nkaho tubona ko ibyabaye uriya munsi sibyo byabaye nkaho habonetse ibintu byo kujirwa cyangwa se guhubuka mu magambo sibyo ariko wumve ko ngiyewe njano kugira ngo ukihangane ukihonizamba ukihonizamba ukavuga amagambo angana kuko nawe ubwiwe utaza kubitekerezaho ntabwo uriye jambo yo kumwate keza uzamumbwire yuko pe nadohotse kandi uzamfashe anyihanganire kuvuga ngo ndabimbwire se afite nimero yanjye ya keza yambwiye kugwamagara ko bitaba bihagije byonyine ariko ngiye numva n'unyemereye ngiye numva n'unyemereye ukaza kutureba mu rugo warakaje kutahagaruka da none wahagaruka none none nakwirukanye mu rugo rwe wanyemereye tugashaka ahantu duhurira niyo haba hano twari turi sibyo akazaza nkamuzana akabikwibwirira nawe akakwisabira imbabazi nibuka ubona ko abivanye ku mutima usengiye ku mutima wanjye nashaka kumubwira ko ndi umwere nta mutima mubi mufitiye kubera ko njyewe iyo nzi ngenzi ubuzima ko bumera nzi kubaho nabi ndumva nzi kubaho neza byose ndabizi uko bimera nzi no kubaho neza ingaruka bigira hari igihe bigira ingaruka nziza n'ingaruka mbi rero sinamurenganya ibyo ari gukora nawe nyine arumva nyine amaze ku mu gihe mumaranye na Shania iyi ni inshuro kangaye mu bamwe aho mushwanye ubwa mbere bari ubwa mbere rero niyo mpamvu wakanyumvise nge ndi kukumva nta nuko nanze kubyumva ukantega amatwi kuno mwanya nawe ufashe sibyo atanabize ngiye nkaza kuganiriza nkurikije feedback nagiranye mu kiganiro cyanjye nawe turi twembi nuko numvise afite umutima wo kudohoka agaca bugufi kuko iyo numva akibifitemo uburakare ntabwo mba naje kureba mpura nawe keza ufasha rwose unyumve ubundi njyewe numara guca bugufi kuko ntazi ko ibyo bintu twakigiranye nabyemeye niba mera guca bugufi ukumva ko we nibura wamuha umwanya mukavugana njye ntabwo nabyanga rega njye ndi umuntu mukuru ntabwo njye nzafata iya mbere muzane duhure nawe abikwibwirira njyewe urumva njye nshyira mu gaciro kandi urumva niba umuntu atekereje kuriya ntabwo natekereza nkawe rero niyo mpamvu ngiye sinakaga guhura nawe ariko atazanye amahane tukaganira igicyo nifuza ni ukumbwira ati keza ikibazo dufitanye ni iki tubikemure gutya sibyo marite ntabwo rwose isa amatiku si ibindi ariko burangiye nkunda niba unyanga cyangwa naragukoreye ibintu bibi ubimbwire ngo usabe imbabazi duhuze birangire sibyo nicyo kintu nifuza kugira ngo ungirire inzika njye nza duseke njye nza twishime dusangire ariko ku mutima ufitiye urwango ni hahandi wangirana nabi kugeza n'umwana wanjye ukaba wamugirira nabi niyo mpamvu njye mvuga ati guhura nawe njye nta kibazo ariko mu gihe mwabanje kuganira akaba yagabanya amahane njye twaganira akambwira ikibazo akambwira ati keza dupfa iki nkavuga ni nanjye Shania mbabarira sinzongera kubisubira tubane neza nk'inshuti cyangwa se hari n'igihe umuntu mugirana ikibazo kubabarira nabikanga umwe nyine umwe akanga guca bugufi nabwo nta kibazo nzabyakira kubera ko njyewe marite yumva ngo mbwire njye ndi umuntu mukuru kandi numva ikintu cyose njye namwumva ndamuta cyangwa turangana wenda impungenge nagize ukaza ukampa inama kandi ifatika sibyo urabizi nanjye murazingira abadukurikiye ntabwo kuvuga ngo ugigira mu rugo ko nakubaje ati se kuki uzanye kamera ukansobanurira impamvu yabyo nkayemera ati nta kibazo yishyiriwe kutayishyizeho ku ngufu ku gahato kuri nabyemeye ko niyo mpamvu navuze ati reka keza ko arinjye wamwemerera gushyiraho kamera koko gute yatukwa azira ubusa sibyo ariko ikindi kandi kuba ibintu byaragenze gutya rero babarira rwose uca inkoni zamba njyewe zabahuza kwisabira imbabazi bivuye ku mutima njye nta kibazo mfite nta kibazo mwifuriza ndamwifuriza gukomeza kumererwa neza akomeje no kumpamagara cyane amererwe neza rwose guhura nawe nta kibazo reka ndebe ko nasimbuka ngisubire mu rugo kubera ko keza nkurekure nawe witahire ibyo kuvuga ngo twasohokanye abadukurikiye batubera abahamya
kuko barenza mu magambo y'umwe wavuga ati nababona bonera keza hariya oya tuvuga urugero abantu babaye babi twicaye ku muhanda si ibintu bigaragara ariko tuvuga urugero baranye icyari n'umukobwa ahantu buriya byagenze gute abantu bagira amagambo keza abantu baravuga baravuga kandi umuntu agasanga ari kukuvuga atazana situation zawe urimo atazi gahunda urimo rero niba kumesha kuba amagambo mu kiganiro ntago navuga ngo oya ni impamvu nakugira umwitabe oya se wakumitabe mu kiganiro ahubwo ikintu cy'ingenzi yewe nakubohora kuko nka gushaka n'umwanya wagize wo kuma umwanya ariko kabunyemereye yuko nibura njye nta kibazo nta kibazo unyemereye yuko ngenda nka mutegura tukagira ibindi biganiro byimbitse tukaganya twumva niba koko afite impumbe yo kugirango duhure nawe ariwe bivuyemo apana kubimushyiramo yabinyemereye nakumva bitekereje njye nta kibazo njye nta kibazo Shania nda mbaruta cyangwa turangana umva ibiganiro mu kwibura nifuza ko dupfa nawe ubwo akagusaba imbabazi nange mpari nubwo atazinsaba nje nazi musaba nubwo na ntacyo nakoze ariko zikubaho mu buzima keza uraje gusaba umuntu imbabazi wowe hari kosa wakoze ukwishinze icyaha kuba waraje waje uhamagara uhamagara na nyirurugo sibyo ahubwo byari kuba ikibazo waguhamagaye nge nta nabizi ninge wakamenye kurakara uko ari njye wakwiyamugare kandi ari njye mutware w'urugo gusa iyo nza none utana mama ahubwo bawe bazinamutse namutse nje wawe nta atabizi nabo atabizi yanyivuna ariko ikintu cyane umuntu ushaka kuvuga hanyuma tugasoza turumva guhura muri make twagira ngo bariti mubwire nanjye ko nababaye ariko nambwira uko baganira ima niba baraganiriye kagira icyamubwira wenda gusa ngiye ku mutima wanjye ntabwo Shania mwanga nta nubwo bizigera bimbamo nta rwango ruba muri njyewe ngiye umuntu nkoreye ikintu nikinshimisha ndabikubwiranisha kiriya kintu wakoze ntago ari cyiza bikarangira ariko ntago nzi kugira inziga rero Shania uri mukuru nanjye ndi mukuru niba hari ikibazo dufitanye wacyakingira uti wankoreye iki kibi nkagusaba imbabazi ariko ntuntere urubwa ngutere n'umugabo wawe urubwa ese utananyubashye tuvuge njye ko nsuzuguye wenda ndandi umugore mugenzi wawe ndasuzuguritse kandi ngo kuba hano umugabo wanje fata ngo muhehe kibura none njye guheta umuntu no kwikamera ese umugabo wanje niba utamwubashye niba kuba hano wawe nje ni ibintu bibiri njyewe nta kibazo Martin nimumara kuganira uzambwire tuganire njye nsubize ibyo bibazo ko ari bibiri nabinsubiza nambwira uko tuzaganira cyangwa uko azansubiza nzabyakira gutyo nahitamo ko dutandukana tugashwana burundu it's okay nzabareka sinzagaruka iwanyu sinzongera kubaganiriza nzamenya ibyanjye nkuko yambwiye ngo wikiyahuza amagambo ngo amagambo atera ibico mu rugo jambo yararimbiye naye ndi gusoza icyo gihe ndi kuvuga nti rero reka ngende ngese kuri kwiyahuza amagambo kandi amagambo atera ibicumuro ngo wagiye ariko ziko keza nta kibazo amagambo atera ibicumuro ziko ari umuntu wanyoye icyo kiganiro mwagiranye kuba ko nta internet afite muri kuri internet mbura ko ntireba yego kuki yakinyoherereje pe ndavuga nse ko kuba ibintu byo kuko nuko byari byagenze ariko nta kibazo ngiye kuko nahageze muri gushwana ngiye nkabagwa ati mureke mamurekira murekira aho ngiye mutima wanje ndera sinkunda kwivuna kuko ngiye burange njye ndwara n'igifu kandi igifu abantu bazi igifu kizirana na stress iyo ugira ibintu bya stress cyane kirazamuka ngiye ndwara igifu kibi cyane simba nshaka kwistressa iyo numva ntameze neza ndabivuga ndabikubwira ngo byo ikibazo bikarangira rero ntabwo nkunda ibintu bintwara umwanya by'amafuti pe rero nje nta kibazo ku mutima wanjye muzaganye mara kuganira uzambwire tuganire numva igitekerezo mfiteho niba dukomeza ubufite cyangwa se izo nzika n'urwanga mfite niba ruzakomeza nta mpamvu ntabwo ibyo bintu mbyifuza kuko iyo wanjye habonetse umumarayika habonetse umunyamugisha ibaze sha mu gihe twakishimiye ko mwabyaye mu gihe nari ndimo gutekereza urumva ubushize njye munabyara ikintu cyanambabaje ndi gusoza urumva ubushize naje kubasura nta kintu mbazaniye pe abantu baranabimbwiye ngo ujya gusura abantu ngo nta kintu bashyiriye mwa bantu mwe rero muvuga mutyo ntabwo kuba udafite ikintu h'umuntu sibuze kutamureba sibyo wenda akarenga iteka renga uteye intambwe hari ikindi kintu weretse umundero kumuganya aho kugira ngo hameze mvuga ngo nta kintu mfite nta kintu mfite hashira ukwezi amezi abiri ntajye kubasura nababwira ko ntacyo ndabona igenza kibona nkaza nkizanye
icyo si cyaza cyo kuvuga ngo naje ngo nta kintu nzanye ese wewe wajyanye iki wewe wabashyiriye iki n'impamvu muzajya muhongana nange mbagaje wewe wabashyiriye iki kuri kunga ariko njyewe nari nkiri kubitegura mvuga nti ndi gushaka ifi igikoma cyangwa n'ikindi kintu nzabona hajya kubahemba iki cyane ariko nabanje kuhagira ndee uko ameze impamvu ishaka ariko mfite n'amakuru niyo mpamvu nta yindi harimo amarite reka dusoze Nahenanje ndagushimiye kandi kumanya mama. Urakoze cyane.